triathlon n'umukino utaramenwa n'abantu benshi hano mu Rwanda. Nayo mpamvu kubona umwana w'umukobwa ukina akanasohokera igihugu biba bisaba kubanza ukamenya neza imyumvire afite kuri uwo mukino kugira ngo atinyure na bagenzi be ndetse anasubiza ibibazo by'amatsiko abantu baba bamwibazaho. Uwineza Hanan avuka mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Rubavu mu murenge wa Gisenyi. Ni umukobwa ukunze kugaragara kenshi cyane yegukana ibihembo muri uyu mukino wa triathlon. Radio TV 10 twaramusuye mu karere ka Rubavu tumusanga hakorera imyitozo. Uyu munsi urabona ko turi ahantu hadasanzwe, turi ku Kivu noneho. Aha ngaha ni mu ntara y'Iburengerazuba. Uyu munsi rero turi kumwe n'umukinnyi w'umukobwa w'umustari umeze neza cyane, agiye gutangira atwibwira. Anyita Uwineza Hanan, nkaba nkina triathlon. Ni umukino ukomatanyije ukinwa mu buryo butandukanye, tangira mwoga, mutwara igare, muniruka. Hanan ni umukobwa umusportif kandi ukunda sport cyane, wumva ko yarateza n'abandi imbere, abandi bakobwa bose bagatera imbere bakaza batugana baza muri triathlon. Ufite imyaka ingahe? 25. Gutangira sport ubu bimaze imyaka 12. Icumi niyo maze, kuko natangiye mfite imyaka 12, ntangira gukompeta mfite imyaka 14, nibwo natangiye kompeta. Muri ino mikino ni itatu itandukanye nk'uko wabisobanuye, ese ni uwuhe mukino wahereyeho? Nahereye muri swimming. Swimming niyo nahereyeho kuko niyo nakundaga. Mukoga? Koga. Niyo natangiriyeho, noga bisanzwe, baza kunshyira muri ekipe kugira menye amatekinike. Ntabwo ntago twoga bisanzwe, twoga amatekinike bintu byinshi. Iyo uvuze ngo mwoga amatekinike ubushatse kuvuga iki? Koga mu buryo budahuje n'abandi bantu basanzwe. Twe dufite ukuntu twoga ubunyugunyugu, Kinyarwanda ntabwo nashobora kubivuga, ariko twoga chlore, brass na dochlore. Ariko cyane cyane twe nk'aba triathletes, abantu bakina triathlon, bakina imikino ikomatanyije, dukina chlore, niyo nziza cyane. Triathlon ni umukino ugoye kuko uba ugusaba kuba ufite impano eshatu icyarimwe: kwiruka, koga ndetse no gutwara igare, byose ukaba ubizi ku rwego rwo hejuru. Uwineza Hanan yatubwiye umukino yahereho ko ari uwo koga, kuko ngo bituriye hano hafi y'amazi. Atubwira ko muri iyi mikino itatu uwa mbere akunda ari ukoga ndetse no kwiruka. Hanyuma muri ino mikino itatu bivuze ko ukunda koga cyane kurusha indi mikino ukina? Koga ndabikunda cyane, cyane no kwiruka. Igare ryo byaje kuzamo bite ko hari igihe umuntu aba adafite igare? Igare nari ndizi, ariko ntabwo nari nzi kugendanye n'inkweto, kugenda mbese bya sport by'aba sportif nari nzi risanzwe. Yitwaraga wambaye ibirenge mbere? Nambaraga supplesi. Urabona ko zino ni inkweto zidasanzwe ziracomeka. Hanan kandi yatubwiye ku nkweto yambara atwaye igare ngo ni inkweto zihenze cyane, ngo ndetse byamufashe imyaka myinshi kugira ngo azigereho. Muri hariya mu gare nyine, muri kare y'amagare ugafatamo, kuko ugize accident uragwa, kuko irindiho ushobora kugira accident ukahita uhagarara n'amaguru, ariko iri ngiri ntabwo uhita uhagarara bisanzwe. Aka kantu kagufasha iki? Aka icyiza cyako nyine kagufasha gufata mu gare neza, ukumva uri stable, ntabwo ushobora kugwa iki kugwa bitunguranye. Usize inkweto ntizihenda cyane? Yego zirahenda. Zigura amafaranga angahe? Secret. Gusa zirahenda. Kugira ngo ugere kuri izi nkweto byo byagutwaye igihe kingana gute? Kuva natangira byamfashe imyaka myinshi cyane kugira nzigereho. Kuko umuntu wazimaye mu kazi. Umuntu uramushimira cyane? Ndamushimira cyane. Utarabona izi nkweto ntago wakinaga ngo utsinde? Naratsindaga, ariko usoza irushanwa wumva unaniwe muri wowe. Izi nkweto kintu zigufasha endurance, ukoresha amaguru vuba vuba, ariko iyo wambaye supplesi ntabwo ukoresha amaguru bisanzwe, ugenda arihagarara ikibicika gutyo. Ubundi nawe wakwibaza izi nkweto zihenze ikintu zaba zimufasha iyo arimo kunyonga igare? Uwineza Hanan ngo irushanwa rya mbere yakinnye yarikinnye muri 2014 mu gihugu cya Egypt. Icyo gihe ngo byaramugoye cyane, ariko ngaza gusozera irushanwa ari ku mwanya wa gatatu, ni naho yakuye igare akoresha kugeza ubu. Niba ubyibuka neza igihe watangira gukina triathlon, irushanwa rya mbere waryabereye hehe, icyo gihe witwaye gute?
umukino wa mbere natangiye muri 2014 irushanwa rya mbere nakinnye ni muri Egypte Egypte niho nakinnye njya gukina ariko nta mbere ningiye mu mukino ko twari dukira ibintu bitatu ni mbere nangiye kubikina byarangoye cyane ariko nsoza irushanwa ndo wa gatatu cyo gihe baranaguhemba mfite umudari wa gatatu Hanan amaze gutera imbere muri uyu mukino wa triathlon yagiye atsindira imidari myinshi ndetse n'ibikombe kugeza ubu ngubu mfite ibikombe bitatu ndakeka imidari ni myinshi ngeze nko muri 20 twarakomeje turaganira atubwira amarushanwa atajya yibagirwa n'impamvu ituma atayibagirwa amarushanwa najya nkunda kwibagirwa ni African Cup yabereye hano muri 2017 na 2018 2019 ayo marushanwa bina nzayibagirwa iki gituma ayo marushanwa utayibagirwa impamvu nayibagirwa nuko 2017 nzandu wa gatatu mpanganye n'abantu bandusha kwa munganye n'abantu bandusha tera mu kugaruka 2019 ariyo bagaruka hiyongeramo abantu no bagaruka alala bakomeye iki cyanshimishije cyane n'uburyo nagabanyije amasegonda iminota ndagabanya nakaye gashya ko kubayeho gukina utashobora kwibagirwa wenda ushobora kugenda umunyururu ukava mu igare cyangwa wenda wava mu mazi ugiye kwiruka ukabona utuntu kantu kakubayeho utari witeze tubwira akantu kakubayeho utajya wibagirwa ariko nanone gatangaje akantu kambayeho bwa mbere ntangira igare ntabwo nari ndizi gufata fre ntabwo nari mbizi ubona igare turiya dutebe hari ukuntu ukicara kakubabaza Nuno mfata fre numva karambabaje kukibuno mfata fre z'imbere ntabwo nari nabyiteguye ngwa imbere nyine wacuze ubwamene niko babyita ngwa nyine mbishije ubutswe kwa kantu kagashya kambayeho ni Hanan Uwineza ukina umukino wa triathlon twakomeje tuganira atubwira byinshi anatubwira ibyamutangaje mbyo yabonye mu marushanwa yitabiriye mu bihugu byo hanze ngo yabonye hano mu Rwanda tukiri hasi cyane ikintu cya mbere cyantangaje ahandi nagiye nkora amarushanwa ukuntu bategura imikino bayitegura neza ukuntu bafata abakinnyi bose bafata kimwe nimba abakinnyi bose baraye nimba hari abaje bakarara muri gorilla mwese murajya muri gorilla nabyo kuvuga ngo aba abaraye muri gorilla barara ngo muri Serena abandi barara bakinnyi bose bafata kimwe mwese mukarara ahantu hamwe mukaba ahantu hamwe bitandukanye na hano mu Rwanda bamwe baza bakarara habo abandi mba muri abanyarwanda murajya kurara muri hoteli ya nyimba muri aba hano murara muri hoteli ya organisation kuna bakinnyi iyo muri gukina mwitwara biratandukanye cyane ubonye bitandukaniye kuki mbese bo bari ku rwego rwo hejuru twe turacyari hasi turacyari hasi cyane mu byo twaganiriye byinshi uyu mukinnyi yagize icyo yisabira ministre wa siporo Aurore Mimosa Munyangaju ndetse na ministeri ifite siporo mu nshingano icyo nasaba ministre nuko nkatwe turitanga cyane urabona igihe twa twarakoreye dukora imyitozo hari competition ziza nko muri nk'ubu 2020 dufite African Cup dufite amakompetisiyo menshi yo muri Afurika agera mu 8 bamaze gukinwa rimwe muri South Africa ubu ejo bazakina irindi Zimbabwe kandi urumva ko ubushize nitabiriye Zimbabwe muri 2014 no 2018 nitabiriye Zimbabwe ubu ngubu ntabwo nasubiyeyo ariko icyatumye ndasubirayo ntabwo mbizi ni federasiyo zacu ntabwo zitureba mbese barabyibagiye kandi bafite calendrier barayifite rumba ugenda usubira inyuma yabona abandi bakomeza batera imbere ubakurikirana ureba kompetisiyo bakina bose abo mwakinnye mwahuye bo bohora bakina bo bahora nabo barushaga ubona wabarusha bakina mbese buri kwezi bahora basohoka bakina niyo umuntu yajya agenda agasohoka kabiri basi mu mwaka cya gatatu birahagije icyo nasaba ministeri ni ukudufasha natwe twajya dusohoka tukagira experience bakadufasha no mu bikoresho abona ko nk'amagare rawari gare narizanye muri 2014 ni byo nyikoreraho imikino itatu ikomatanyije birumvikana ko ibitoroshye biba bisaba n'ibikoresho hananiwe mu bikoresho atari afite agitangira yatangiye nta gare afite aha yatuganirije cyamufashije kudacika intege
ikintu cyamfashije cyane ni ugukunda umukino ababyeyi banjye bakamotiva n'uci kinege nubwo utaba ufite igare nubwo utaba ufite ibikoresho genda witoze woje wiruke igare nubwo wagenda utari fite wagereho gafa gukina ko wambwira abatoza bantoza abaradukinana bose motivation bagenda bama nkomeze ngire courage ngo nta kintu kirimo ariko nkomeze nihangane iwe ndabizaza muri umukino wo koga kwiruka ndetse no kunyonga igare triathlon ngo bahura n'imbogamizi zitandukanye ngo kuko nta na motivation bajya babona ariko imbogamizi tugenda duhura nazo urabona tuva muri sport tugataha tukagaruka dukora kabiri ku munsi tugataha tukagaruka mbese nta motivation kwa la motivation tugira turitoza ariko nta motivation ubu ngubu umwaka kuva watangira nta competition imwe turabona ntayo kandi ntabwo twakina nta federation yacu itameze neza nk'uko bisanzwe mu buzima bwa buri munsi buri muntu wese akenera kurya n'abakinnyi nabo baba bakeneye kurya ndetse baba bafite ibyo kurya bakunda mu buzima bwa buri munsi Uwineza Hanani we ngo yikundira kurya kawunga ndetse n'umuceri ngo yabirishije ibishyimbo cyangwa isosi y'inyama aha bayumva ari sawa cyane nge akenshi ibiryo nkunda kurya bya kinyarwanda nkunda ibiryo bya kinyarwanda ko batubwira ngo ivuye muri sport warya ibiryo bigukomeza iki karya ibiryo byiza ubwo ni nk'ibihe nkunda kurya ibijumba nkunda kurya kawunga ibirayi umuceri cyane Hanani Uwineza yatubwiye ko umukinnyi akunda ndetse afatiraho n'urugero ari umukobwa bigize guhurira mu marushanwa uyu mukobwa ngaturuka mu gihugu cya Hong Kong umukinnyi nkunda abakinnyi bose ba muri triathlon kuko ntago uvuga ngo bimitsi harabe umushampiyon ngo ejo hazundi bagenda basimburana umushampiyon umukinnyi nkunda yitwa sorry akumwibagiwe ni umwana twakinanye yitwa Hilda ni uwo muri Hong Kong ni umwana ntago ari umushampiyon cyane ariko nkunda ukuntu akunda sport nawe ukuntu akunda sport ukuntu iyo tuganira mbese amicyizere ukomeza kwihangana agomba gukora ibi kugira igere kuri ibi nk'uko ubibona ikiganiro twagiranye na Hanani twagikoreye ku kiyaga cya Kivu twagize amahirwe yo kuhasanga bamwe mu bakinnyi b'umukino wa triathlon bari mu mwitozo wo koga Niyitanga Kevin ni umukinnyi w'umushampiyon mu bakiri bato wigeze no gutwara igikombe cya Afrika muri Under 23 cyabereye hano mu Rwanda icyo gihe ngatwara iki gikombe ngo nta muntu n'umwe wari umufitiye icyizere cyuko ashobora kuba umukinnyi wa mbere muri Afrika agatwara iki gihembo shana ryanshimishe ni igikombe cya Afrika cyabereye aha ngaha kuko bari bansize kubera ubushake no gushaka kugaragaza igihugu cyanjye nkoresha imbaraga nyinshi cyane kugira ngo uwa mbere cya gikombe cya Afrika ndi gukina mu matarengeje 23 birangira mbaye wa mbere rero kandi nta cyizere bari bamfitiye rangira mbaye wa mbere ehana nzamuri darapo ry'igihugu Niyitanga Kevin icyatumye tumuganiriza twagiranga tubwire kuri Uwineza Hanani twaganiraga twagiranga kandi tubwire icyo yaba mwigiraho nk'umukinnyi wa mutanze muri uyu mukino Uwineza Hanani cyo namuvuga ni umukinnyi w'umuhanga mu bakobwa sibye yuko nyine umukino wa triathlon bakobwa mu Rwanda akenshi ntabwo bari benshi usanga abahanganye nabo abarusha cyane gusa nyine urwego ariho ni rwiza rurashimishije ugereranyije n'abandi bakobwa bo hanze hari ikintu baba baramwigiyeho wenda icyo mba naramwigiyeho akunda atize akunda sport nyine kumwigiraho ni byinshi mwigira kuko ni umuntu dukorana buri gihe wagenda mereza courage ko namusanze muri uyu mukino ariko kandi ngo uyu mukino wa triathlon mu Rwanda abawukina ngo nta bamanajya bari bagira bo kubashakira amakipe hanze ariko ngo yigeze kugira umuzungu mwamufashije witwa Jean-Pierre Hansen wigeze no gutoza Amavubi gusa nigeze kugira umuzungu witwa Jean-Pierre Hansen ndakeka nimba umuzi sinzi Jean-Pierre Hansen yigeze gutoza ngo Amavubi Jean-Pierre Hansen yaramfashije niwe muntu wamfashije atuma mva hano njya kugira ubundi bumenyi Luxembourg ndagaruka na n'ubu nyine turacyacatinga ama imyitozo yo gukora ndamushimira cyane we na Andre Okeng yes ndabashimira ikiganiro twagiranye n'Uwineza Hanani hari ubutumwa yageneye abagenzi be b'abakobwa abararikira kuza gukina uyu mukino wa triathlon gusanga ikibazo kiri mu buyobozi
kuba abakobwa benshi batitabira uyu mukino ariko icyo namubwira cyo uraza ugatangira buhoro woko kwese twatangiye buhoro buhoro twatangiye twese bitunanira tutabishobora tukahava tunaniwe tugataha turushye ariko icyo nabagira inama nuko baza badusanga bakaza tukabigisha tujya gusoza ikiganiro kirekire twagiranye n'Uwineza Hanan yagize icyo yibwirira ababyeyi be bamwibarutse ndetse n'inshuti ze agira n'icyo abisabira nkuko wabyumvise abakinnyi bakina triathlon ngo bakeneye gufashwa bagahabwa motivation ndetse bafite mu nshingano y'imikino itandukanye ngo nibabafashe kwitabira amarushanwa atandukanye kugira ngo babashe guhangana mu marushanwa mpuzamahanga ni Radio TV 10 nitwa Fifi Esther Uwizera mu ntara y'Uburengerazuba mu karere ka Rubavu nshimiye cyane Hakizimana Emmy wamfashije gufata aya mashusho meza nshimiye cyane kandi na staff ya Radio TV 10